abakozi b'Imana dusangiye gucungurwa muri Yesu Kristo. Nongeye kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Uko bisanzwe rero ngira ngo turaziranye. Ni Robert Ndemezo, ni intumwa, nkaba nkorera kuri channel ya Gurukuri official cyangwa se abandi umushumba w'itorero Gurukuri mu Rwanda. Rero ahanga dukisha ijambo ry'Imana, dukishaho ukuri kw'ijambo ry'Imana, nta bintu dukunda gukisha kuri channel yacu. Rero maze iminsi turimo gusobanura ibigendanye n'isezerano rya kera, nawe basezeranije ko tugiye gusobanura isezerano rya kera n'irishya, tukabihuza, tugafata isezerano rya kera, tufata n'irishya tukabihuza, tukavanamo ikigendererwa, tukavanamo ubushake bw'Imana. Rero nkuko nababwiye rero, uyu munsi tugiye kuganira ku kimwe mu icumi mu isezerano rya kera n'irishya, tubereke icyo uko Bibiliya ikivuga mu isezerano rya kera no mu rishya, hanyuma tugaragaze ukuri kwa Bibiliya. Reka rero tubanze dusenge Imana kugira ngo Imana ibashe kubana natwe. Data, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndagushimira umwanya umpaye, imbere rubane nanjye muri uyu mwanya mu gusobanura icya cumi n'amaturo, kuko hari inyigisho z'ubuyobe nyinshi zivuga ngo icya cumi cyavuyeho. Rero ndagusaba kugira ngo ukuri kwa Bibiliya kugaragare, kandi ko umwami Imana n'uwumva bakurikire. Byinshi nkeneye kugaragara, nkeneye ko ubutumwa bwiza bwumvikana bukagera ku isi hose. Urakoze kugize neza, mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo musabye nizeye, amen. Tugiye gusoma, tugiye kureba icya cumi n'amaturo uko kimeze mu isezerano rya kera n'irishya. Tugiye kugaragaza ukuri ku cya cumi n'amaturo. Jewe ugiye kubisobanura, muzirikane ko nanjye mfite itorero, ndi umushumba, mfite itorero, ndi intumwa, mfite itorero. Ntabwo ari itorero ndetse n'amatorero kandi ya Gurukuri. Yani magambo ni itorero rya Gurukuri. Rero cyane yacu ni Gurukuri, ntuguranire, ni ukumenyekanisha ukuri konyine k'ubutumwa bwiza, ari nta zindi ndamu, ari nta zindi nyungu, ari ukugira ngo abantu bamenye ukuri. Reka duhere rero inyigisho yacu mu Balewi, igitabo cya gatatu cya Mose cy'Abalewi 18:21. Bibiliya iravuze ngo, ntugatange uwo mu rubyaro rwawe ngo umutambire Moleki, kandi ntugasuzuguze izina ry'Imana yawe, ndi Uwiteka. Sore ni ukubara 18, sore kubara 18. Nari mbyitaje murambabarira cyane. Kubara 18:21 haravuze ngo, Abalewi dore mbahaye kimwe mu icumi cya byose, kitazaragwa Abisirayeli, kibe gakondo yabo, nibahembeye imirimo bakora yo mu ihema ry'ibonaniro. Uhereye none Abisirayeli ntibakigere hafi y'ihema ry'ibonaniro, batagibwaho n'icyaha bagapfa. Nkuko mwabibonye rero, Abalewi bwari ubwoko bw'Imana, nibo bari baratoranirijwe icya cumi kuko barabatambye. Abisirayeli bazanaga icya cumi cya byose, ku byo bungutse, ku bitungo yabo, ku myaka yabo, bakakizana mu nzu y'Imana, bagashyikiriza Abalewi. Abalewi nta yindi mirimo yindi bagiraga, ni ukuvuga ngo nibo bari baremerewe icya cumi, ko bagomba kujya gute kugihabwa. Mbibutse yuko mu isezerano rya kera hari abavanga amategeko yavuyeho. Ntabwo amategeko yose ntabwo yavuyeho. Ni ukuvuga ngo ibyo nabyo ni irindi somo kwa tuzasobanura mu gihe cy'isezerano rishya n'irya kera nk'uko mbibategurira. Ariko amategeko ataravuguruwe mu isezerano rishya arumvirwa, umuntu arayakomeza. Ari mu rya kera
ariko murishya akaba ataravuguruwe, afite inyito zayo akomeza kumvirwa. Hanyuma amategeko yavuguruwe mu isezerano rishya, ayo ngayo niyo dukurikiza, Yesu yavuguruye. Amategeko rero nanone kandi mu isezerano rya kera atarigeze agaruka mu isezerano rishya, akaba adafitemo n'inyito, turayumvira. Hari amategeko y'uburyo bwinshi cyane, tuzabisobanura nitwinjira mu isezerano rya kera rishya. Ariko uyu munsi mu nyemerere twinjire muri kimwe cya cumi n'amaturo, kugira ngo mbanze ngaragaze abavuga ngo mu isezerano rishya ntabwo cya cumi kigarukamo. Ndashaka kuza gusobanura impamvu cya cumi kigaruka mu isezerano rishya, nubwo na nyito yacyo irimo, ariko cyaravuguruwe, hari uburyo gitangwamo. Hanyuma rero ni ukuvuga ngo icya cumi cyeguriwe Abalewi bwari ubwoko bw'Imana, nibo bari abatambyi, nibo bavagamo iki? Abatambyi b'Imana. Nta yindi mirimo bakoraga, nta kazi bagiraga, nta bindi bajyagamo. Icya cumi rero cyari icyabo, nabo bagifata bakagereza abatambyi. Imana ishimwe cyane. Abatambyi nabo bakavanaho icya cumi bakagishyira hehe? Bagishyira mu nzu y'Imana. Mu yandi magambo rero, ibya cumi ibintu byinshi muri Bibiliya bigera muri bine nk'uko tuza kubireba. Mu kubara hari kirimo mu gutegeka kwa kabiri, ibya cumi biragera no muri bine, ariko tugiye kureba uburyo bikurikizwa, uburyo bigomba kubahirizwa. Byahabaga abandi rero, byose byahabaga Abalewi, kubera ko nibo bari barabitoranyirijwe, nta bandi bantu bari bemerewe gufata icya cumi, ko nta kandi kazi bakoraga. Imana ishimwe cyane. Kubera ko bakoraga imirimo yo mu ihema ry'ibonaniro, nta kandi kazi rero bagiraga. Tugiye kurebera hamwe ibivugwa ku cya cumi bitari ukuri, tugaragaza ukuri kwa Bibiliya. Hanyuma ndagira ngo kandi dusome hari abavuga yuko icya cumi cyavuyeho ubu ngubu, kubera ko ubutambyi bwahindutse, ngo icya cumi cyavuyeho. Ngo niba ubutambyi bwarahindutse, ngo nta batambyi bagihari, ngo niyo mpamvu icya cumi kitari ngombwa. Ndababwiza ukuri yuko n'ubwo ubutambyi bwahindutse mu bahera y'icyenda, ariko n'ubundi haracyariho abantu bahagaze muri izo nshingano mu isi, bashinzwe gukora imirimo y'Imana mu itorero. Iyo myanya iracyahari, ntabwo iyo myanya yigeze ivaho. Haracyariho abakozi b'Imana. Ubundi umuntu yizeye Kristo wese ari umutambyi n'umwami mu bwami bwa Data. Ariko uyu munsi n'ubwo ubutambyi bwahindutse, haracyariho abantu Imana yahamagaye, abantu Imana yatonye. Structure ntabwo yahindutse, iracyariho. Nubwo Yesu ari umutambyi mukuru, ariko mu itorero hari abandi bari mu myanya, hari abashumba, hari abavugabutumwa, hari abigisha. Nubwo abatambyi, abigisha atari abatambyi cyangwa se abahanuzi, ariko hari abashumba bari bagikora iyo mirimo yo mu rusengero, yo ku gicaniro, imirimo yo mu rusengero, kandi babeshwaho n'iyo mirimo. Rero ntabwo bavuga ngo byararangiye byose, ngo icya cumi cyavuyeho, ngo ntabwo kikiriho. Mu isezerano rishya ntabwo kigiye gikurwaho, ahubwo cyahinduriwe uburyo gitangwamo. Kadusome rero none kandi tugiye kureba abantu bakwiriye gushyikirizwa kimwe mu icumi. Turasoma urwandiko rw'Abakorinto 9:13, umurongo waho kugeza kwa 14. Abakorinto ba mbere 9, umurongo waho wa 13. Bibiliya ivuze ngo iki? Bibiliya ivuze ngo byanditswe mu mategeko ya Mose ngo ntugahambire umunwa w'inka ihonyora ingano. Mbese inka nizo Imana yitaho gusa, cyangwa se bivuze ku bwacu? Si ugushidikanya byanditswe ku bwacu, kuko umuhinzi akwiriye guhinga afite ibyiringiro, kandi umuhuzi akwiriye guhura yiringira kuzahabwaho. Mbese ubwo twabibye by'umwuka, bikwiriye yuko tubasarira mu byo gutunga umubiri, abandi ko bafite ubwo butware kuri mwe nkanswe twebwe. Bene data,
uyu ni Paul arimo arabivuga. Paul arimo arasobanura ku bigendanye n'icya cumi. Nusoma umurongo wa 14 ukomeje hasi gato haravuga ngo ariko ntiturabakoresha ubwo butware, ahubwo twihanganira byose kugira ngo tutabera inkomyi ubutumwa bwiza bwa Kristo. Muzi yuko abakora imirimo yo mu rusengero batungwa n'ibirusengero, kandi abakora imirimo ku gicaniro bagabana igicaniro. N'umwami wacu niko yategetse. Yesu ubwe niko yabitegetse. Abakora uyu munsi hari abantu bihuguriwe imirimo y'Imana yo mu rusengero. Abo nta kazi bafite, simvuza abafite akazi, ndavuga abatagira akazi, abapasiteri. Haleluya. Abo mu rusengero bose bagomba kugabana ibyo mu rusengero, nta kandi kazi bakora. Icya kabiri, abo ku gicaniro nabo bagabana ibyo ku gicaniro, nta yindi mirimo bafite bakora. Amen. Noneho rero n'umwami wacu niko yabitegetse. Bivuze ngo rero aha ni mu isezerano rishya Paul arimo arasobanura ijambo Yesu yavuze rifite agaciro kuruta ibyo abantu bavuga. Excuse me. Ndagira ngo mbabwire ko rero ntabwo icya cumi mu isezerano rishya kiracyakora, no mu rya kera kiracyakora. Tubonye umuntu wa mbere ukwiye gushyikizwa icya cumi, twabonye ko ari abari mu nzu y'Imana, twabonye ko ari abari ku gicaniro. Abo bose ni ngombwa kugabana iby'icaniro. Abari mu rusengero ni ngombwa kugabana ibyo mu rusengero. Cya kabiri kandi turasoma muri Timoteyo wa mbere 5:17. Timoteyo wa mbere 5:17 haravuze ngo abakuru b'itorero batwara neza batekerezwa ko bakwiye guhabwa icyubahiro inshuro ebyiri, ariko cyane cyane abarushywa no kuvuga ijambo ry'Imana no kwigisha. Iyo mvuze avuga ijambo ry'Imana no kwigisha, ntabwo tuba tuvuga abarimu, ntabwo tuba tuvuze n'abandi, turavuga abapasiteri. Abakuru b'itorero bita elders, church elders, cyangwa se abashumba b'uyu munsi, nibo abatwara neza bose batekerezwe ko bakwiriye guhabwa icyubahiro inshuro ebyiri, ariko cyane cyane abarushywa no kuvuga ijambo ry'Imana no kwigisha. Abo ni abashumba barushywa cyane no gutegura ijambo ry'Imana no kuryigisha. Abangaba bahabwa icyubahiro inshuro ebyiri. Bivuze iki? Bivuze ko bagomba kwitabwaho mu bigendanye n'umubiri wabo, ibitunga imibiri yabo, kuko nabo batanga iby'umwuka. Ni abashumba, ariko kandi bagomba kwitabwaho bagahabwa n'ibitanga ibitunga umubiri, kuko nabo babiyemo iby'umwuka. Ni ngombwa ko nabo bakwiriye kubasaruramo ibitunga umubiri. Bana bahumushya cyane rero. Ndagira ngo kandi rero dusomera gato cyane kandi kubigendanye nusoma neza ino mirongo rero nayo maze kuberekana nayo mu kanya. Iyi mirongo yombi nk'uko ari ibiri irimo iragaragaza abantu bakora imirimo yo ku gicaniro, abantu bakora imirimo yo mu rusengero, nibo bonyine beguriwe icya cumi. Nk'uko cyahozeho kera cyarahawe Abalewi, nta kandi kazi bafite. N'uyu munsi mu nzu y'Imana niko hariho government structure, nuko hari imikorere y'ubumana yashyize mu murimo wayo abantu bashinzwe kwigisha ubwoko bwayo. Ntibakora akazi na kandi kazi bagira, bashinzwe kwigisha ijambo ry'Imana no gusenga, nta kindi. Rero iyi mirongo irimo iratwereka neza abantu bakwiye guhabwa icya cumi, abari bo mu nzu y'Imana, abo mu rusengero nabo ku gicaniro, bose bagomba kugabana ibyo ku gicaniro bivuye mu maturo ndetse na kimwe mu icumi. Ahandi turasoma kandi ingingo ya kabiri. Wakwibaza ese icya cumi ni cyaba cyarangiranye n'igihe cy'amategeko? Ushobora kwibaza uti ingingo ya mbere tubonye ngo ni bande bakwiye guhabwa icya cumi, turababonye. Icya kabiri wakwibaza ngo ese icya cumi aho ni cyaba cyarangiranye n'igihe cy'amategeko? Reka naho tuhasome. Tubaza gusoma Itangiriro 14, Itangiriro 14. Turasoma mirongo myinshi uyu munsi. 14 umurongo wa 18
haravuze ngo kandi Melikisedeki umwami w'i Salemu azana imitsima na vino, yari umutambyi w'Imana isumba byose, amuhesha umugisha ati Aburahamu ahabwa umugisha n'Imana isumba byose nyir'ijuru n'isi, kandi Imana isumba byose himbazwe, yakugabije ababisha bawe. Nuko Aburahamu amuha 1/10 cya byose. Hano rero umuntu wese ufite ikibazo cyo kuvuga ngo 10 cyaranganye n'amategeko aribeshye. 10 cyabayeho na mbere y'amategeko. Tubonye ko Aburahamu avuye kurwanya abanzi be yagihaye Melikisedeki umwami, bivuze ngo umwami w'i Salemu, umwami w'amahoro washushanyaga Kristo. Haleluya. ntiyageraga na nyina. Rero ntabwo 10 niba cyarabaye imbere y'amategeko ntabwo cyavangwaho n'amategeko, ahubwo amategeko yaraje aragishimangira, ariko ntiyagikura kuko ntiyagishyizeho. 10 cyari ikima, cyatanga kubera ihe mpamvu. Abantu bagitanga kuko bubaha Imana, kubwo kwizera kwagomba kuzaza. Bango Aburahamu agitanze kubwo kwizera, ndetse na Yakobo nawe yakemereye Imana kubwo kwizera ibyo yari imukoreye. Uyu munsi wavuga ngo Imana niba yarakurinze wa muntu we, ukaba umeze neza yarakurinze, ukaba warabonye imirimo y'Imana ku buzima bwawe, ukaba ukizirikana, cyatuma uteza intambara n'amahane ku bintu utanga ku murimo w'Imana. Iby'Imana itanga ku buzima bwa buri munsi ni byinshi cyane, ntabwo wabibara ngo birangize. Imana ihora itanga ibintu byinshi ku buzima bwacu. Imana idufashe kandi Imana niturengere. Rero mubonye ko cyabayeho mbere y'amategeko, rero ntabwo amategeko yagikura kuko cyabayeho mbere yacu. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo rero kandi dusome nanone kandi ko Yakobo yavuze nawe, Yakobo itangiye 28 murongo wa 20 yaravuze ngo Yakobo ahiga umuhigo ati Imana nibana nanjye ikandindira muri urugendo ngenda, ikajima ibyo kurya n'ibyo kwambara, nzagaruka kwa data amahoro. Uwiteka azaba Imana yanjye, niribuye nshinze nk'inkingi zawe z'Imana, kandi kubyo uzajya byose sinzara kuguha 1/10. Ntabwo nigisha kugira ngo mubinkorere cyangwa se mubimpereze, oya. Ntabwo mbigisha kugira ngo mubinkorere cyangwa se mubinzanire. Hari uko mbayeho, hari uko ntunzwe n'Imana, ahubwo ndimo nderekana ukuri ko bagihabwa nta rubanza bafite, ko ugitanga nta rubanza ufite, n'ugihabwa nta rubanza afite. Amen. Kucyakira pastor rero no burenganzira bwawe. Niba ari ukuntu ubayeho nta mpamvu, ariko niba ni kigomba guhabwa undi mu nzu y'Imana, ukorera Imana 24 hours full time ministers, bakorera Imana umunsi ku munsi, badafite kandi kazi, nibo bahabwa 10. Uyu munsi rero turebye ko kitakuwe n'amategeko, kuko cyabayeho na mbere y'iki y'amategeko. Niyo mpamvu Aburahamu agitanze nako barakemerera Imana kuko umutima wabo kubaha Imana bari bafite. Imana ishimwe cyane. Wowe utagitanga ntabwo nzi ikintu wishimikirijeho, ntabwo nzi impamvu imyumvire ufite aho uyikura. Biri biblical bingibi, ntabwo tuvuga ngo dukuye hanze. Ibyo tuvuga biri biblical, biranditse, ni ibintu byumvikana kandi utagomba guhindura n'umunsi n'umwe, biranditse. Amen. Reka dusimure gato nano turebe nanone kandi tubonye ko iyi mirongo yo mbasomeye irimo yerekana ko cyabayeho mbere y'amategeko, ntabwo rero cyakurwaho n'amategeko, ahubwo amategeko yaje agishimangira. Imana ntabwo icyubahiro. Tugiye kureba kandi ingingo ya 3 ivuga ngo ikindi kibazo ushobora kwibaza, ese uburyo nyabwo bwo gutanga 10 ni ubuhe? Tugiye kureba uburyo nyabwo, tugiye kureba ni ubuhe buryo bwo gutanga 10 bwemewe na Bibiliya. Mbere uko njya kuri ingingo ndabanza gukosora imyumvire abantu bafite, bava ngo cyavuyeho, bashingira kuki. Kangiye kubyinjiramo nabyo no mu Kinyarwanda naho ndabisobanura. Ntabwo kigeze kivaho, ubwo n'ubuyobe bw'abantu bananiye gukorera Imana, batsinzwe mu rugendo, basohoka amatorero bajya hanze,
bajya kwirera bagenda basebya abandi bavuga ko bidakwiriye bayobya abantu, ariko mubwiza ukuri yuko icyacumi cyabayeho mbere y'amategeko. Ndagira ngo rero dusome Mariko 12:41. Tugiye kureba ikindi kibazo wakwibaza, ese uburyo nyabwo wo gutanga icyacumi ni ubuhe? Tugiye kubureba muri Mariko Isezerano Rishya, nubwo naryo ritangira ku musaraba, ariko turareba igihe Yesu yaje mu isi ariho gutegura kuza k'ubwami bw'Imana, bivuze kuza k'Umwuka Wera gutura mu itorero. Tugiye kureba Mariko ibice byaho cya 12 umurongo waho wa 41. Tugiye gusoma 41 ngo yicara yerekeye isanduku y'amaturo, areba abantu batura amaputa bayashiramo ubutunzi, benshi bashiramo menshi. Umupfakazi wari umukene araza atura amasenge abiri ariyo kuta. Ahamagara abigishwa arababwira ati, ndababwira ukuri yuko uriya mupfakazi atuye byinshi kuruta ibyo abandi bose batuye, kuko bose batuye basagutse, ariko we mu bukene bwe atuye icyo yari asigaranye, aricyo yari atezeho amakiriro. Murabona ko abantu baraturaga, abakire bose baratuye, ariko Yesu arabareba. Abenshi batuye babanje gukemura ibibazo byabo. Uwahembwe kaza gutwara abana yo ku ishuri, kaza gukora business ze, asagutse akajya kuyatura Imana. Ntabwo ari byo. Uriya mukecuru yatanze icyo yari afite cyonyine rukumbi, amakuta abiri, ibiceri ibi abishyiramo, kandi aravuga ati niba ari gupfa mfe, ni nkaho yitanze. Yatanze ubugingo bwe kubwa Kristo, yatanze umubiri we kubwa Kristo, yemeye kubura, yemeye kubwirirwa, atanga amafaranga ye yari afite. Abandi batanze bamaze kurya, inda zamaze kuzura, bamaze kugura imyambaro, bagura abagore babo imyenda, bagura abagabo babo imyenda, abandi baguza amamodoka, abandi batwara ku mashuri. Noneho asagutse akajya mu rusengero ngo atanze icyacumi. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Amafaranga yose Imana iguhaye, amafaranga yose Imana iguhaye, utaratekereza ibindi bintu, ukuraho icyacumi cyawe ukagishyira mu nzu y'Imana. Nta bundi buryo bushoboka. Ntabwo ubanza kwishyura inzu ngo utange icyacumi, ubanza kwishyura minerivare z'abana ngo gutanga icyacumi nyuma. Ukiyafata gutya, ntabwo mvuze inguzanyo, kuko nituza kureba aho icyacumi kiva. Simvuze inguzanyo. Amafaranga yose y'inyungu mu bucuruzi, mu mpano, mu butunzi ufite, mu mishahara y'ukwezi, ayasigaye kuri konti bamaze kwishyura banki, ukuraho icyacumi cyayo, utarakora ibindi bintu ugashyira mu nzu y'Imana. Niko kuramya Imana kubakuze. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Ukosore urebe uburyo ugitangamo. Niba ugitanga nyuma wakemuye ibibazo, icyo kirapfuye, ntabwo uramije Imana. Ahubwo niba ugitanga mbere y'ibintu byose, ni icy'imfura, kuko nicyo kintu cya mbere ukora cya mbere. Kuko imbere na mbere Imana imbere, Imana ishyira imbere, umugore akazi ku mwanya wa kabiri, abana ba ku mwanya wa gatatu, akazi ku mwanya wa kane, imiryango ku mwanya wa gatanu. Imana niyo ibanza rero. Kugira ngo rero kuramya byuzure, ugomba kubanza kwemera igihe ufashe amafaranga, yaba ari 1000, yaba ari 20, apfa ko nta deni ririmo gusa, akaba ari inyungu zawe ufite. Niba ari umushahara nasigaye kuri konti, niba ari muri business ni inyungu wabonye, niba ari ubucuruzi ni inyungu. Niba Imana iguhaye amatungo nka 20, vanamo niba ari nka 20 utanga icyacumi cyazo. Babyumvishe, zishyira mu nzu y'Imana. Nuko bikorwa, ni ikintu ukora ugikora mbere ugikora nyuma, nibwo kuramya Imana yabyuzuye. Ubwo ni uburyo bwa mbere Bibiliya yemera gitangamo icyacumi. Imana ibahumusha cyane. Reka dusubirane kandi bagira ngo hano tugiye kureba ibibazo ushobora kwibaza, nabyo nyuma yaho turareba indi mirongo ya Bibiliya. Ntabwo icyo navuga ni uko udakwiriye, Imana idakeneye ibintu
uyihereze nyuma wahaze, wamaze guhaga, wamaze kurya, wamaze kunywa. Oya, Imana ikeneye ko ibyo bintu byawe ukima kubona ikintu guhaye kuramo icyacu mu kiyubahisha, ntabwo ari icya pasiteri. Nibwo buryo bwonyine bwo gushyigikira umurimo w'Imana. N'uwo tugiye kubisanga muri pati ya kabiri yacu, nibwo buryo bwonyine bwo gushyigikira umurimo w'Imana. Imana yemeye ko bugumaho. Nose nugikwepa ugafana aya maturo nk'uko bayobya abantu, umurimo w'Imana wowe uzawukora ute? Ntabwo bikunda. Bibiri ko bingibi ntabwo abihindura, ahubwo hari amategeko yavuguruwe mu Isezerano Rishya. Iyo rero Isezerano rya kera ni fondasiyo y'irishya, ariko irishya ni ishyirwa mu bikorwa rya kera. Niyo mpamvu amategeko, amagambo yose yanditse mu Isezerano rya kera mu rishya akavugururwa ukurikiza Isezerano Rishya. Amagambo yose ari mu Isezerano rya kera rero atanditse mu rishya urayakurikiza, urayumvira nayo. Hanyuma amagambo hari ibyavuye yose ngiye kubyinjiramo, amategeko y'imihango, ibitambo n'ibindi, ariko amategeko yose yari 613 mwene data uyu munsi nk'amategeko y'imibanire n'abantu, yo kuziriza abo umuntu atemewe kuryamana nabo, ntabwo arahinduka. Niyo munsi tacyakoresha. Rero icyacumi mu Isezerano rya kera cyitwa icyacumi, mu rishya cyaravuguruye gusa mu buryo bw'imitangire, nkuko ngiye kubisobanura muri pati yacu ya kabiri. Mu gice cya kabiri tugiye kwinjiramo, cyavuguruye inyito inuza imitangirwe yacyo, ariko inyito ntabwo yahindutse, cyari mu nyuguti. Imana ishimwe cyane. Rero uyu munsi none rero bivuze ko dukwiye gutanga icyacumi kugira ngo dushyigikire umurimo w'Imana, kugira ngo tubashe gukora imirimo y'Imana nk'uko bikwiriye, kandi tukigezaho gikwiye kugera. Nta bundi buryo bushoboka buhari. Ibindi byose ni ubuyobe. Icyacumi ni itegeko ry'Imana, kandi ryabayeho mbere na mbere mu bitekerezo by'Imana ikoreye mu muntu. Ntabwo rero wagihindura, ntabwo cyakurwaho n'amategeko yaje hashize imyaka 400. Ntabwo kandi ku musaraba ntabwo cyakurwaho, kuko mu Isezerano Rishya turaza kunya tubireba cyakomeje kirubahirizwa, ariko mu bundi buryo. Nubwo batavuga ngo icyacumi, ariko cyahinduriwe imitangire, ariko inyito yacyo ntabwo yigeze igira gute ihinduka, kuko nibwo buryo bwonyine Imana yashyizeho butuma Imana isapotinga umurimo wayo kandi ukagenda neza mu bantu, mu by'Imana yahaye abantu bakayubahisha mu by'Imana yabahaye. Nakubaza ikibazo rero, ibibazo wakwibaza ahangaha, wakwibaza ngo ese nemeye ko gikwiriye gutanga? Ndimo ndakubaza, ese wemera ko icyacumi gikwiriye gutangwa cyangwa ntabwo byemera? Niba ugitanga hagana hehe? Niba utanga icyacumi ugitanga hagana hehe? Ugihereza nde? Ugitanga mu buhe buryo? Ese wemera kugitanga? Niba ugitanga hagana hehe? Ni hehe ugitanga? Ugihereza nde? Ugitanga se mu buhe buryo? Niba ugitanga uburyo bukwiriye ijambo ry'Imana. Niba ugitanga uburyo bukwiriye ijambo ry'Imana. Reka turebe igisubizo ahangaha hasi. Dusome mu Abafilipi turebe uburyo icyo Imana ishaka. Abafilipi 2:14 nuko abo nkunda nk'uko iteka ryose mwajyaga mwumvira, uretse igihe mari gusa, ahubwo cyane cyane n'ahari muba ariko musohoza agakiza kanyu, mutinya muhinda imishyitsi, kuko Imana ari batera gukunda no gukora ibyo yishimira. Urumva ko ukwiye kugendera ku muntu ukurikije ibyo Imana yaguhaye. Kuri Imana yakukora ibitangaza, Imana yakukujije ukabona uwawe n'umugabo uri umugore umudamu, ntibakawugira amahane ku cyacu, ntibakawugira intambara ku cyacu n'amaturo mubirwaniramo. Ntabwo ari byiza. Ubu si Imana gukorera wowe wabigura iki? Ntacyo wabigura, ariko ugomba kugira contribution.
ugomba gukontributinga mu nzu y'Imana, ugomba kugira icyo ukora, ugomba gushyigikira abigisha, ugomba gushyigikira abavuga butumwa, ugomba gushyigikira abashumba, ugomba gushyigikira intumwa, ugomba gushyigikira abahanuzi, ugomba gushyigikira abakozi b'Imana bitangiye umurimo bari mu nzu y'Imana. Nkuko kera abarewi bari baritangiye uwo murimo nta bindi bakora, kandi uyu munsi niko bikimeze. Hari abantu bitangiye umurimo w'Imana bari mu nzu y'Imana, babakorera, babasengera uyu munsi mukabona amahoro, babasengera ukabona business zikagenda neza, babasengera abana bakiga, babakoreye imyuka mibi, babasengera buri munsi. Abona abakozi b'Imana bene data bitangiye umurimo, ntugasomekane nabo, ntukarwane nabo, ahubwo igihe cyose mu gihe tubikwigishije no mu gihe tutabivuga tudahari, abari kutinya Imana uhinde umushyitsi, ubikoreshwe no kubaha Imana, ubikoreshwe no kwizera Imana, kuyo kubikoreshwa n'ubuyobe bw'abantu buri hanze. Inyigisho ziyobya zibaye nyinshi, ariko uyu munsi menya ijambo ry'Imana cyo rivuga, tanga icyacumi, menya ukwiriye kugihereza, menya aho ukwiriye kukijyana, menya uburyo ukwiye kugitangamo. Imikoresherezwe yacu ntabwo ari iyawe, ni iy'Imana n'uwugihawe, niwo bazabisobanura, ariko wowe icyo ukora nuko ugomba kugitanga mu buryo bukwiriye. Murakoze rero, iyi ngiyi ari part 1, mu kanya agiye kuza part 2 nayo nibahereze. Imana y'umugisha kandi Imana nibagirire neza. Ndabakunda cyane. Mwari kumwe na Apostle Robert Ndemezo, umushumba w'amatorero ya Gurukuri cyangwa se True Evangelical Churches mu Rwanda, kandi dukomeje kwigisha ukuri kw'ijambo ry'Imana kugira ngo wowe unyumva ukosora amakosa wakoraga, umenye gutanga icyacumi aho ugitanga n'ukwiye kugitanga. Ntabwo cyakurwaho n'amategeko yaje nyuma y'imyaka 400 nawe bikunda, cyabayeho mbere na mbere, na n'uyu munsi kiracyariho, kuko Abrahamu yagihaye Imana, yagihaye Kristo, ari Melkisedeki washushanyaga Kristo uzaza. Mu Baheburayo birumvikana neza. Rero amategeko ntabwo izagikuraho, nanone cyakomereje mu isezerano rishya ko ni icya Yesu, tugiha Kristo uyu munsi, na n'uyu munsi turacyagereza Kristo. Rero nk'uko amatungo y'imfura cyangwa se uburiza twahaga Imana, cyangwa se uburiza bw'abantu twabohereza Imana imfura, na n'uyu munsi ko bikimeze. Iby'Imana iguhaye byose uvanaho icyacumi cyabyo cya mbere ukagihereza Imana, ni icya Kristo ntabwo ari icyacu rero, kugira ngo gishyigikire umurimo w'Imana. Murakoze. Imana bahumugisha. Kadusenga. Imana Data, mu izina rya Yesu urakoze, ndagushimiye. Reka inyigisho igere muri Gurukuri, muri True Evangelical Church, reka igere n'ahandi hose mu Rwanda no ku isi kumva Ikinyarwanda. Uwiteka ubagirire neza, ubafashe muri byose. Urakoze kandi imbaraga z'umwuka reka zerekeze ijambo ryawe rigere kure, Mwami Imana. Baryumvise bose bahesha umugisha mu izina rya Kristo Yesu. Urakoze. Amen. Bye bye.